Buri cyumweru Anabelle yahungaga urugo rwe agenda arira mu nzira zo muri Cochabamba, igihugu cya Boliviya. Urugo rwe rwari mu gihirahiro kandi nta mahoro rwari rufite. Guhorana amakimbirane n'umugabo we byagize ingaruka ku bakobwa babo bombi kandi ntabwo yari agishoboye kubyihanganira. Gutandukana byasaga nk'ibisubizo byonyine bishoboka. Ubwo Anabelle yagendaga atagira intego mu muhanda, yahise yibuka ko hari aho yumvise ko itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi bafite gahunda yo gukiza mu by'umwuka. Umuryango we wari mu rindi torero, ariko icyo gihe yahisemo gushaka ubufasha mu itorero ry'abadivantisite. Ku rusengero pasiteri yateze amatwi yihanganye, Anabelle amarira arisuka maze avuga ibyamubabaje mu ishyingiranwa kandi amusobanurira ibibazo byinshi biba mu rugo rwe. Arangije pasitori amwemerera kumusengera ndetse no gusengera umuryango we, maze arababwira ati Yesu wenyine niwe ushobora kurokora urugo rwanyu. Bukeye pasitori yasuye umuryango maze atanga inama zo kubaka neza urugo. Umugabo wa Anabelle yarabyemeye, maze Anabelle ahamagara ndetse abakobwa be bombi ngo baze kwifatanya nabo. Ku mabwiriza ya pasitori mu muryango wasomye Bibiliya maze utangira kwiga Bibiliya. Anabelle yarize amarira menshi mu gihe cya mbere, yumvaga adafite rwose imbaraga, yari azi ko agomba kwiyegurira Imana byimazeye, ariko amagambo kaka yavaga mu kanwa k'umugabo we yamuteye inkeke. Ibintu byasaga naho bidashoboka kuri we. Nyuma y'icyumweru pasiteri yagarutse kwigisha Bibiliya no gutanga izindi nama. Yarasenze hamwe n'umuryango kandi ashishikariza Anabelle n'umugabo we kureka ibibi byabarenze, maze bakareba imbere. Yabagira inama yo kwihanganirana. Nyuma y'inama z'umuryango, umwe mu bakobwa be yavuze ko ashaka guha Yesu umutima we no kubatizwa. Pasiteri yatumiye umuryango mu itorero ry'abadivantisite mu materaniro yo gusenga. Umuryango wose wagiyeyo, umukobwa yinjira muri jira, nyuma yaje no kubatizwa. Hagati ya muri COVID-19, Imana yumvise amasengesho ya Anabelle, kandi hari ikintu cyabereye mu rugo we gikomeye cyabaye. We n'umugabo we bahinduye byinshi. Kristo yahaye umugisha urugo rwabo amezi 11 nyuma yo guhunga urugo rwe yihebye. Anabelle yarabatijwe ari kumwe n'umugabo we n'umukobwa we n'undi mukobwa wabo. Imana yatabaye urugo rwabo. Anabelle asingiza Imana kandi ayishimira, avuga ati Imana ni nziza. Arashaka gushishikariza indi miryango kwishingikiriza ku Mana binyuze mu masengesho. Aravuga ati nta kintu kidashoboka ku Mana. Mushyire Imana imbere, mukore byo ishaka. Imana niyo kwizerwa kandi ifasha imiryango yose iyiringira.